rekabana batoya rekabana batori bo bakora kazi ariko se nguhagaruka gatoya barebe mu nda yawe Umugabo wawe ese aka gashokoshe wakazanye gashire ku rutugu byibuze gashire ku rutugu yego gashire ku rutugu gashire ku rutugu nk'umugore n'ubundi yego aho ga nafashara konone yego yego njye nyaruka ukundana na Dumba Dumba byagenze bite wabonye atazazi mu Rwanda uramwanga cyangwa byagenze bite wapi byose ga nyine tu no gusaranganya ubundi eh muri gusaranganya imyoyo ariko none kigari wishe wishe ya wishe yaringa kabisa none se bwit ari Dumba na Eric se muhungu ni ndunoza neza byadanga akawuvutura koko se muhungu arenze kabisa arenze se muhungu se muhungu arenze uri rara kakubwiye nje nka nk'urugero tujyanye nko mu bukwe cyangwa ahantu runaka bikaba ngombwa ko ngendarana nawe najya ahantu mu bwiherero kwa kundi umuntu ari nyumubyindi wa kwa kundi ubugiye ku nahita nkurekera mu kibuno waza kundongora ugasanga mu mubyindi wapje na pre yabaje kugiye maze nundi mba ndumva mfite ikibazo njewe se ese mbere ndi wari umuntu muzima njewe ndi privé ntago mpa kurangana kirazira ubundi njewe ndi privé udafite amafaranga uti muhungu arayafite sa arayafite shiri wanjye arayafite shiri wanjye muha kabisa ariko kuri kamera usabye umuhungu mugenzi wawe ese uragenda ukamutekera cyangwa ukuryamana nawe gusa genda agateka umupagu dusuku nyine nk'uyu nyine gusa ubwo nyine umugore mu rugo ugakora byose ndabikora kabisa nyine nk'umugore mu rugo
Iyo imvura iguye muri kumwe se tugenda ni. Tujya kuba twagira nyine ni kiri kiri nayo. Ubushye nyine mu nzi kabisa. Ubushye mu nzi kabisa. Nabonye Jihad rero na Buriani bafashe umugabo wawe benda kumwica. Baramuhora iki? Jihad. Reba muri kamera ubwire Jihad ibintu ashakira ku mugabo wawe. Jihad iri ya nyana yimbwa. Mhm. Iki niyo gucacira ngiye ku mugabo. Nyana yimbwa kandi. Ja. Ndakwiyamye pre. Jihad ni nyana yimbwa kandi. Wiyo. Namvira ku mugabo. Ni nyana yimbwa se? Burundu kabisa. Jihad mvira ku mugabo. Ariko ngo nayo ngo bahoze baryama. Ngo ye. Wowe. Jihad baramuhaze. Ariko ntukaje unkora. Oya ntukaje unkora. Ngeze ndi ariko se mungu. Yego yego. Jihad baramuhaze. Jihad akamwiza byoye. Warashaje ushaje ubyemera. Reka abana batoya. Reka abana bato ribo bakora akazi. Ariko se ntuhagaruka gatoya. Barebe mu nda yawe. Babari no jero akagato ndakwinjiza uruka gato yande cyahuruka gato yande mugataza kurakara eh arakazwa niki kurakunyinyira ndago jewa urahagurutse bodu munde ndipere aho ndavuga se boka byara mwe uya no wakazi ntago waryamana n'umukobwa jewa mapi kube abakobwa subangira kimwe cyo I have a bizarre. Mukimara kubonana ngo ari musanzwe muziranya cyangwa musanzwe muvuga twarashyiriye kuri telefone ya bisanzwe nyine tuzi twanze tuza no gukundana tukundana ibintu bya kure none wabivuze ngo yaje mu Rwanda ari waje kureba nta nibindi ari yego yego bihamiriza hanga kuri kamera yaje kundeba ngewe eh yego bihamiriza kuri ngewe yaje kureba ngewe ariko ariko ngewe ndashaka kumbwiza ukuri Niko ngariko ngo Eric Sembu yego uwo bita ese uri umufasha uri iki kibo ubundi bamwita gute uri umudanu uri inkumiye babyita gute ndu umugore we eh yo muhuje igitse na se babyita gute eh no ni umugore yego yego ako ubicyagereka giye muri gucu muri kurongorana ni bisanzwe Which ni bisanzwe. Ubuse ko bajya bavuga ngo warukunda igitsina gore kigira amavangi ngo ugira amavangi ngo ejo Jihad azaba live umunsi wose. Muzayimubaze. Nde. Nde Jihad. Se muhungu se. Se muhungu. Ejo azaba live umunsi wose. Muzayimubaze. Ese agiye kuza ko yavuze ngo arajya kuri live asobanure byose nibyo agiye gusobanura. Nyine agiye gusobanura nyine ikintu cyari cyamaze nyine mu Rwanda. Yaraje kuba yandeba. Hari ibindi bintu musa muzakorana? Muzaba nase cyangwa wowe ni ukugutumira akakurongora gusa bikarangira? Tuzanabana da. Kandi nawe yaragiraga umugabo. Reka reka. Yagiraga umugabo w'umuzungu arapfa. Bura ni impfakazi se muhungu ariko ntarareba. Ariko bona. Kandi yabonye ndi. Niko. Ngabwira ikintu Jihad rero musobanuze mubwire icyo gushakira ku mugabo none nange nisoreze ikiganiro nkuko wabimbwiraga ngo urashaka kuba wagira ikintu ubwira Buriani ugashaka no kuba wagira ikintu ubwira Elinoza Jihad we umunzanye hano ngani Jihad Jihad rero muri kamera ubwira Jihad yamye ndakwiyamye ngiye ku mugabo wanje ndakwiyamye niba yarakurongoye akaguhaga ngo ngwise kuri ese ari wowe kwashi ngo abo bongizukuri abo nyamaze kuba ya moteri ivu umva baraguhaze umva nkurabuva umva nkubwira kanuga ko Jihad ajya avuga ngararyoshye cyane ngo ni nka buryohe ari wowe na Jihad ni nduryohe urazi eh reba muri kamera mubeshe bibaze umugabo wanjye ejo azaba live umunsi
Nibyakunye wapi ngayo baramubanga nyine yabashakanye
Ngangira amagambo make yubwirereke se muhungu twisoreze ikiganiro. Ndagukunda se muhungu wowe aho uzajya turi kumwe. N'uyu munsi ndi buze muraze kabisa. Ikiganiro cy'ubwo nakiretse.